intandaro y'ubuhemo n'ukwibagirwa. Ashimwe abakinyumva, haleluya, haleluya. Intandaro y'ubuhemo buryo n'ukwibagirwa. Iyo wibagiwe ahantu wanyuranye n'Imana, kuyihemukira biroro. Iyo wibagiwe urugendo wanyuranyemo n'Imana, kuyihemukira biroroha. Njya mbwira abantu nkababwira ngo abayivangavanga bakabivangavanga n'ibindi bintu, bakayikorera bakavangamo n'ibindi bintu, ntago bahuye, ntago bicaranye, barayumvise gusa cyangwa ibacaho. Ariko hari abantu bahuye n'Imana, baricarana, baratindana, baravugana, baragendana, haleluya, barasangira. Imana ishimwe. Urimo kunyumva, kugeragezwa kwawe Imana ibifitemo intego, kubabazwa kwawe Imana irimo kukorosha. Icya kabiri ngo yabikoze kugira ngo irebe ko muri izo ntambara ukomeza kwitondera amategeko y'Imana cyangwa utayitondera. Urimo kunyumva, urimo kunyumva. Yobu yaravuze ngo hinga pimirwe ku minzanire, napimiwe kuy'ubutunzi, reka mpimirwe no kuyo kubura amata ndebe. Aravuga ngo napimiwe kuyo kubahwa, mugore akanyubaha, abagaragu bakanyubaha, abaja bakoroha, reka mpimwe nsigaranye inshuti imwe yitwa imbwa. Imana irebe. Aravuga ngo ari kwizi inzira nyuramo, nimara kungerageza, imaze kungerageza, imaze kumpima, nzavamo meze nk'izahabu. Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe. Aravuga ngo kandi yabagerageje kugira ngo mumenye ko umuntu adatungwa n'imitsima gusa. Iyo ufite umwishingizi ushobora gusenga gake. Iyo ufite umuntu ukwishyurira inzu, hari ibintu usengera ariko inzu wayigeraho ukavuga uti iyi ngiyi itonto azajya yishyura. Ariko ngo yabivanyeho kugira ngo ibanze ikwereke ko ariyo tangiriro, ari nayo herezo. Haleluya. Uzi impamvu abaterankunga bagiye ni uko wari usigaye ari bushyira imbere. Uzi impamvu abishingizi batagihari ni uko wari waramaze kubashyira imbere. Kabwira Imana uti wowe mpumusore gusa, ubukwe tante azabukora. We nyihera umugabo gusa, ubukwe shangaza. Imodoka zirahari kwa shangazi, haleluya, ziruzuye, nta kibazo mfite. Ugasengera bimwe, ibindi ukabyihorera. Imana ngo ibyo bintu yabikuyeho kugira ngo ibanze ikwereke ko ariyo, niyo tangiriro, ni nayo herezo, niyo yica, ni nayo ikiza, niyo ishyiraho, ni nayo ikuraho, niyo irema, ni nayo irandura, niyo itera, ni nayo imeza. Ngiyi ntego yo kuba yaragusize wenyine. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Sinzi niba murimo kubyumva. Haravuga ngo nuko rero aya mategeko yose utegetswe kuyubaha ndetse ukayumvira kugira ngo ubeho unagwire. Ngiryo ibanga ryo kubaho, ngiryo ibanga ryo kugwira, nuko wumvira amategeko y'Uwiteka. Ngiryo ibanga ryo kubaho, wakora ariko ukanayumvira, washakisha ariko ukanayumvira, wahiga ariko ukanayumvira. Ngiryo ibanga ryo kubaho ndetse no kugwira. Ukagwira buzima bukagwira, amafaranga akagwira, imibereho ikagwira, ukagera ku rugero ushaka, nuko wumvira amategeko y'Imana. Icya kabiri, ugahora wibuka urugendo wagendanye n'Imana. Muranyumvise, muragira muti ko tutanayazi mu mutwe, ko tutazi no kuyakurikiranya, tuzayumvira gute?
ntagagoye Kristo akimanuka yashyize mu ncama cyaravuga atari ku wundi mwebwe ni mwuzuru urukundo ibyo byonyine ni mwuzuru urukundo itegeko ryonyine njyewe numva mbasigi ni mwuzuru urukundo ayashyira muri Samari aravuga ngo ukunde Imana nurangiza ukunde na mugenzi wawe njyewe narayasomye sanga amategeko ane ya mbere ari mu gikundi cyo gukunda Imana ntukagira izindi mana ntukazikubita imbere ntukarahira ubusa ntuwibuke kweza umunsi w'isabato ibyo biri mu gikundi cyo gukunda Imana haleluya hazagira umuntu ongera kugutsindisha ngo kutubaho umunsi w'isabato twe tuyubahiriza buri munsi n'ubu turi ku isabato yeah haleluya Yesu amaze gukiza umuntu unyunyutse akaboko baramubajije batari kubundi wowe ikintu ngundira Yesu none yaranabavangavangaga agakora ibitangaza ku isabato inshuro nyinshi baramubaza batari kubundi abigishwa bawe bahunda amahundo ku isabato ukiza ku isabato uvura ku isabato arababwira ngo mwandyarya ari wowe ufite ingamiya ikagwa mu mwobo ku isabato wayisiga ukabanzuka ukajya mu isabato ukazayikuramo isabato irangiye babuze icyo bamusubiza arababwira ngo nuko rero menya ko umwana w'umuntu ari we mwami w'isabato nayo Kristo niwe sabato haleluya iyo ukoze icyaha ubukandagiye isabato iyo ubumwishe ubumurangije bumubabaje Mwubaha umunsi w'isabato. Mwubaha umunsi w'isabato. Abaroko mwubaha umunsi w'isabato. Hanyuma ukunde na mugenzi wawe. Wakunda mugenzi wawe ukamwiba. Wamukunda ukamusambanya. Wamukunda ukamwica. Itegeko ry'urukundo. Rikubiyemo amategeko 10 y'Imana. Aravuga ngo kandi ugihora wibuka urugendo wagendanyemo n'Imana. Intandaro y'ubuhemo ni ukwibagirwa. Ashimwe abakinyumva haleluya haleluya intandaro y'ubuhemu buryo ni ukwibagirwa iyo wibagiwe ahantu wanyuranye n'Imana kuyihemukira biroro iyo wibagiwe urugendo wanyuranyemo n'Imana kuyihemukira biroroha njya mbwira abantu nkababwira ngo abayivangavanga bakabivangavanga n'ibindi bintu bakayikorera bakavangamo n'ibindi bintu ntago bahuye ntago bicaranye barayumvise gusa cyangwa ibacaho ariko hari abantu bahuye n'Imana baricarana baratindana baravugana baragendana haleluya barasangira Imana ishimwe abo nibafata Imana kimwe ntago bishoboka ujuhora wibuka urugendo wanyuranyemo n'Imana naho ubundi ntakikwanga irakunyuzaho hantu kugira ngo ubanze uyigire ibyiringiro yo yonyine Imana ishimwe haleluya ndi kwa muganga ikabwaye maze gukora impanuka muganga yaraje w'umukongomani arambwira ngo igihe twakuvuriye kukuvura biranze aka kaguru kari karavunitse karimo igufa ryanze gufatana hanyuma barambwira ngo igihe twakujyaniye aho twakuzengurukije byaranze biranze none usigaje amahirwe atatu ni rwa Faisal ni ubuhinde cyangwa ni igare Haza undi muganga harambaza ngo kuki uko bavuye akaboko atari ko bavuye akaguru ndamubwira nti ntago mbizi harambwira ngo hoya ntago rwa Faisal uri bujyeyo ejo mu gitondo nzakuvura mu izina rya Yesu haleluya haleluya ubuzima bwo kubana n'Imana irashaka ko uyisigarana nkaho ariyo isigaranye igisubizo cy'ubuzima bwawe gusa Imana ishimwe Imana ishimwe irashaka kuyakira ntaho ari isigaranye igisubizo cy'ubuzima bwawe irashaka ko ari yureba yonyine
Ngiyi impamvu uhagazaho, ngiyi impamvu urimo uragerageragezwa. Banza wikureho abantu, banza ugaragare nk'udashyize umutima ku bantu. Ngo nahamagaye Tante ngo aranyihorera, ngo natonte ejo bundi yaranyihoreye, uhora waturanga Imana imbabarire, ngo kudakiranuka ku bantu, ngo kubibazaho, ngo kubatekerezaho. Oya, Imana iracyaguhagaritsaho kugira ngo ibanze ikwereke ko ariyo rufatiro rw'ubuzima bwawe. Imana ishime. Haleluya. Haleluya. Uyu munsi ndagarukirizaho. Ndashaka ko dusenga Imana. Iki cyumweru cyose ndashaka ko tuza gusengera imbaraga ziruta intambara turwana. Haleluya. Haleluya. Uyu munsi ndashaka ko dusengera imbaraga ziruta intambara turimo kurwana. Imana ishime. Imana ishime. Imana ishimwe. Ndashaka ko muhaguruka tugasenga Imana tukayibwira ngo Mana mpimbaraga ziruta intambara ndimo kurwana. Uyu munsi mpimbaraga ziruta intambara ndimo kurwana. Mpimbaraga zihangana, mpimbaraga zishima no mu ntambara, mpimbaraga zinesha, mpimbaraga umpimbaraga zo kubigenda hejuru ngaragare nkaho ari wowe ngize ibyiringiro kurusha ibindi bintu byose. Nasaba mwarimu Jean Paul yigire hino adufashe gusenga. Ariko icyifuzo cy'iki cyumweru ni ugusaba Imana ikaduha imbaraga ziruta intambara turimo kurwana. Imana ibahe umugisha mwinshi. Imana ibahe umugisha mwinshi. Imana ibahe umugisha. Dusenga Imana. Mwami Imana yacu, ubwo Kristo yababajwe abasha no gutabara abageragezwa bose. Tuje imbere yawe kuri aya manywa kandi ni wowe wenyine dushobora kukubwira ukumva. Muririmbyi aravuga ngo makanya Yesu nze nkwegere, ngo numva nshaka kukubwira byose kuko mwami nizeye kunyumva. Aba babyeyi, aba bagabo, abasore n'abakobwa turi imbere y'Imana dufite ibyifuzo mu mitima. Mwami w'abami, ukanda ari kuhuhaho, ukanda ari kuhuhaho, utworohereza umusonga mu izina rya Yesu. Abarwayi ubakize, abashonje ubagaburire, ababuze uko bagira ubereke inzira mu izina rya Yesu. Kandi ugutwitaho, ugenderera abanyarwanda, ugenderera isi yose, ugenderera itorero ryawe. Mana, urakoze mwami. Twakiriye ihumure ryawe, twakiriye ihumure ryawe, twakiriye ihumure ryawe, twakiriye ihumure ryawe, twakiriye ihumure ryawe. Mwami, urakoze cyane, uhabwe icyubahiro mu izina rya Yesu tugukomeye amashyi. Urakoze. Amen.